Murakaza neza kuri Sport Pass, urugo rw'amakuru y'imikino agezweho, transfer zishyushye n'ibiganiro bya ruhago. Tubahaye ikaze mwe mukomeje gukunda no gukurikira ibiganiro byacu. Uyu munsi turagarutse nka Sport Pass ngo tubagezeho amakuru agezweho mu mikino. Wowe icyo usabwa ni ugukora subscribe, ubundi tugakomeza kwibanira tubagezeho ibiganiro bikunzwe cyane ndetse biryoshye. Uyu munsi turaje ngo tubabwire amakuru agezweho mu ikipe ya Rayon Sport. Rayon Sport yamaze kongera amasezerano abakinnyi bageze kuri babiri, nibyo tugiye kuba tuganira. Gusa ntabwo ari ibyo ngibyo gusa tugiye kuba tuganiraho muri iki kiganiro. Hari n'abandi bakinnyi bari mu biganiro n'ikipe ya Rayon Sport bagomba gusohoka ndetse bagomba no kongera amasezerano, barimo Kwizera Olivier ndetse n'abandi turaza kuba tuganiraho, turebe n'ibindi bigezweho hano mu ikipe ya Rayon Sport. Reka duhere ku bari mu biganiro n'ikipe ya Rayon Sport muri iyi minsi bikomeye. Muri abo bakinnyi bari mu biganiro n'ikipe ya Rayon Sport harimo uwo bita Abedi Bigirimana kuba yakongera amasezerano, harimo uwo bita Emery Bayisenge, hakaba harimo n'uwo bita Ganijuru Elia ndetse n'uwo bita Kwizera Olivier, umuzamu w'ikipe ya Rayon Sport. Mu gihe kandi nanone tugiye ku rundi ruhande, Rayon Sport yamaze gushinyisha, yamaze kumvikana n'abakinnyi bagera kuri babiri bagomba kongera amasezerano bamaze, ndetse kongera amasezerano bamaze kumvikana. Umukinnyi wa mbere bamwita Ramadan Chirembi Chimanga, uri umudefanseri ukina mu mutima wa defense w'umukongomani. Uwo nguwo bamaze kuba bumvikana igihe cy'imyaka 2, arasinya nta kibazo na gitoya kibaye. Undi mukinnyi bamwita Fall Nganye, Fall Nganye uramwataka, nubwo yari yaravunitse, Rayon Sport yahisemo kumwongera amasezerano kugira ngo ubutaha azabashe gukina nta kibazo na gitoya kibaye. Irashaka ko ubutaha azaba ari muri forme, akaba yakina ikipe ya Rayon Sport atayihenze. Rayon Sport rero ikaba ishaka ko yoba yakongera amasezerano abakinnyi hakiri kare kugira ngo isoko ryo kugura n'igurisha nirigera batazahendwa igihe aba bakinnyi zaba bakenewe n'andi makipe. Niyo mpamvu Rayon Sport yafashe umwanzuro wo kubongerera amasezerano hakiri kare kugira ngo batazayigora nta kibazo na gitoya. Aba bakinnyi bose bafite uruhare runini mu mikinire y'ikipe, niyo mpamvu ubuyobozi bwa Rayon Sport buri gushaka uburyo bwabongera amasezerano, ariko kugeza ubu ibiganiro ntibirarangira burundu. Hari ibikiri kuganirwaho birimo amafaranga, igihe cy'amasezerano n'indi migambi y'abo bakinnyi. Bivuze ko hari ibintu bishobora guhinduka cyane mu ikipe ya Rayon Sport. Reka tubitege amaso. Ese muri aba bakinnyi ninde ubona ukwiye kongera amasezerano muri aba ngaba bari mu biganiro, yaba Abedi Bigirimana, Emery Bayisenge, Ganijuru Elia ndetse n'abandi twavuze haruguru? Ni bande ubona bakwiye kongera amasezerano mu ikipe ya Rayon Sport? Igitekerezo cyawe ni ingenzi. Ndagira ngo mbashimire mwe mukurikiye kino kiganiro nubwo ari gitoya, gusa ndabashimira. Mukande subscribe, like and share na comment. Ibitekerezo byanyu birakenewe, kandi musharinge ino video kugira ngo igere ku bari benshi babashe kumenya amakuru agezweho mu ikipe yabo. Ndabashimiye, murakoze.